tugenda mu nzira zose tutazibira imbere yacu Uwiteka dushyira iburyo bwe tugataha amahoro tujye dupfukama dushima Imana iyo tugenda mu nzira zose tutazibira imbere yacu Uwiteka dushyira iburyo bwe tugataha amahoro tujye dupfukama dushima Imana nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho amfata ukuboko kwanjye anyobora intambwe ze nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho amfata ukuboko kwanjye anyobora intambwe ze nzi neza ko anyitaho iyo ubonye umwe agenda ugasigara uba uzi kwigushakira iki niyo mpamvu ugomba gushima Imana kuko yatugiriye ubuntu tujye duhimbaza Umuremyi iyo ubonye umwe agenda ugasigara uba uzi kwigushakira iki niyo mpamvu ugomba gushima Imana kuko yatugiriye ubuntu tujye duhimbaza Umuremyi nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho amfata ukuboko kwanjye anyobora intambwe ze nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho amfata ukuboko kwanjye anyobora intambwe ze nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho amfata ukuboko kwanjye anyobora intambwe ze nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho nzi neza ko anyitaho amfata ukuboko kwanjye anyobora intambwe ze nzi neza ko anyitaho Amen. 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 Icyo ko cyitwa umwami w'amahoro ndetse badusomera n'icyo kwibukwa twabonaga muri Yesaya igice cya 9 ku murongo wa 5 nk'uko umuvandimwe amaze kubisoma. Reka noneho duce bugufi dusenge twinjire mu cyigisho. Dusenge. Turagushimye Imana yacu, tugushimiye yuko uri umwami w'amahoro kandi wigaragarije isi yose kuva warema umuntu ndetse amaze no gucumura uramucungura. Tugeze kuri icyo dufite n'isezerano yuko uzagaruka ukamukura muri isi y'imibabaro. Reka rero tukwizere kandi amahoro waduhaye natwe tuyagera yacu kugira ngo tubere umwami, tubere umurengezi. Ubwo uzaba ugarutse uzasange tukwiteguye, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.
amen. Rero twebwe tugiye kubafasha mu gusubiramo kino cyigisho, hanyuma muraza namwe kuza kutwunganira ku musozo. Iki cyisho rero nk'uko tubimenyereye kiboneka muri Yesaya, nicyo igitabo cya Yesaya niyo dukomeje kwiga, aho dukomeje kumva iyi nkuru ndetse n'amateka yabaye kuri uyu muhanuzi. Rero kanongera nsubire mu cyo kwibukwa kiboneka muri Yesaya igice cya 9:5, haravuga ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Uyu mwana rero nk'uko twakomeje kubyiga mu byisho byabanjije, ni Yesu, ni Emmanuel, Imana iri kumwe natwe, kandi umwami w'amahoro nk'uko twakomeje kubyiga. Rero twamaje ku ngingo yo kwa mbere twabonye iherezo ry'umwijima muri Galileya. Iyi Galileya kari agace ko mu Buyuda aho uriya mwami wa Ahazi yayoboraga, hanyuma amaze kwanga kujya kubaza Uwiteka, kugisha Uwiteka inama, akajya kwifashisha umwami wa Ashuri, yaje kugerwaho n'ingaruka uyu murwa waje guterwa. Agace kabanjije guterwa rero ni akangaka ka Galileya, kigarurirwa n'Abanyayisirayeli, bagatwaraho iminyago. Rero nk'uko iyi ngingo bavuga ngo iherezo ry'umwijima muri Galileya, nk'uko yari yaranyazwe, yaje kugira amahirwe. Uyu mwana Yesu Kristo niho yavukiye, nako niho ubutumwa bwa mbere yabanjije kubukorera, niho yabanjije kujya kwigishiriza muri Galileya. Nubwo yari yaranyazwe, ariko Imana yari yifitiye uwundi mugambi, yongera kunyuzaho ubutumwa bwayo. Yesu yongera kuhigishiriza, ajyanayo ubu butumwa, nk'uko tubibona muri Yesaya igice cya 9 duhereye ku murongo wa mbere, aho havuga ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Rero iki ni igihugu hariya muri Galileya, bari baraviriwe n'umwijima, ariko noneho umucyo ariwo Kristo aza kuhabonekera, aza noneho kubigisha, yongera kubakura mu mwijima bari barimo, bongera kubona umucyo. Wagwije ishyanga, wabongereye ibyishimo, bishimira imbere yawe, ibyishimo nk'ibyo mu isarura, nk'iby'abantu bishima bagabanya iminyago. Kuko umutwaro bamuhekeshaga n'ingegene bamukubitaga mu bitugu, n'inkoni y'uwamutwazaga igitugu wabivunnye nko kuri wa munsi w'abadayimoni w'Abamidiyani. Ibyuma abafite intwaro bari bifurebye mu ntambara byose, n'imyenda igaraguwe mu maraso, bizaba ibyo gutwikwa bibe nk'inkwi zo mu muriro. Nuko rero umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, nk'uko twe tumaze kubibona yuko umwijima rero warabaye muri Galileya. Yesu noneho yaje ayongera kumurika umucyo, wongera kuvirwa n'umucyo uyu mujyi. Kandi noneho bakomeje batubwira uburyo uyu mwana yatuvukiye, n'ubundi n'uyu Yesu bavugaga ko ku murongo wa 6 bavuga ngo gutegeka kwe n'amahoro bizagwira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe bitagira iherezo, kugira ngo bibukomeze, bibushyigikize guca imanza zitabera no gukiranuka, uhereye none ukageza iteka ryose. Ibyo ngibyo Uwiteka Nyiringabo azabisohoresha umwete we. Rero Yesu koko turabizi amateka ye, aje yavanyeho ubutegetsi bwari ubutegetsi bw'igitsure, ubutegetsi butemeraga iby'ijambo ry'Imana, ndetse yongera kugarura umucyo ahantu hari harabaye umwijima, atanga n'amahoro ku bantu bose. Ababishatse bose barayabonye, ndetse n'ubwo babivugaga muri kino gihe cya Yesu akiza, natwe twabigiremo umugisha, kuko nubwo twavutse ayo mateka ariho, natwe iyo tumwisunze tubasha kugira ayo mahoro yo mu mutima.
rero ku ngingo yo kuwa gatatu bavuga ngo inkoni y'uburakari bw'Uwiteka. Imana yatanze umudendezo kuri buri muntu wese, ndetse aha n'amahirwe yo kugira ngo umuntu yihitiremo. Ariko muri uwo mudendezo Imana yaduhaye, umuntu abasha guhitamo inzira mbi cyangwa se inzira nziza. Iyo uhisemo inzira mbi rero, ibyago bitugeraho, cyangwa se imivumo iza mu guhitamo nabi kwacu. Ndagira ngo nsabe Mama Rachel adusomere mu Balewi igice cya 26 ave ku murongo wa 14 kugeza wa 26, yongera adusomere mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 28 kuva ku murongo wa 15 kugeza ku wa 30. Ahangaha niho tugiye kubona imivumo cyangwa se ingaruka mbi zagombaga kugera ku bantu kuko banze kubahiriza amategeko y'Imana, cyangwa se kuko bahisemo nabi. Mikoro yanyu ntabwo ifunguye. Excusez-moi. Abalewi 26 kuva kuri 14 kugeza 26. Imana ibaburira nibatayumvira. Ariko nimutanyumvira, ntimwitondera ayo mategeko yose, kandi nimwanga amategeko yanjye, imitima yanyu ikanga amateka yanjye urunuka, bigatuma mutitondera amategeko yanjye yose, ahubwo mukica isezerano ryanjye, nanjye nzabagenza ntya. Nzategeka ibiteye ubwoba ko bibatera, urusogobero n'ubuganga bizabamaramwo amaso, byonze imitima yanyu muzabibira ubusa, kuko ababisha banyu ari bo bazabirya. Kandi nzahoza igitsure cyanjye kuri mwe, muzaneshwa n'ababisha banyu, muzatwarwa n'abanzi banyu, muzahunga ari ntawe ubirukana. Ibyo nibidatuma munyumvira, nzongera 7 kubahanira ibyaha byanyu. Nzacogoza kwihimbaza mwihimbariza amaboko yanyu, nzahindura ijuru ry'iwanyu nk'icyuma n'ubutaka bwanyu nk'imiringa. Amaboko yanyu azapfa ubusa, kuko ubutaka bwanyu butazera imyaka yabwo, ibiti byo mu gihugu bitazera imbuto zabyo. Kandi mukomeza kunyuranya nanjye, mukanga kunyumvira, nzongera kandi 7 kubateza ibyago bihwanye n'ibyaha byanyu. Nzabaterereza inyamaswa zo mu ishyamba, zibanyaga abana banyu, zirimbura amatungo yanyu, zibatubye, inzira zanyu zisibe. Ibyo nibidatuma mwihana mukampindukirira, ahubwo mugakomeza kunyuranya nanjye, nuko nanjye nzanyuranya namwe, kandi ubwanjye nzabakubita 7 mbahora ibyaha byanyu. Nzabaterereza inkota ibahora kwica isezerano ryanjye, muteranirizwe mu midugudu yanyu, maze mboherezemo mugiga, mugabizwa ababisha banyu. Nimvu n'inkoni mwishingikirije niyo mutsima wanyu, abagore 10 bazajya bokereza imitsima yanyu mu cyokezo kimwe, bayibagerere murya ibitabahagije. Ahandi mumbwiye ni mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 28 kuva ku murongo wa 15 kugeza 30. 28 umurongo wa 15. Aravuga ati, ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi, iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho. Uzaba ikivume mu mudugudu, uzaba ikivume mu mirima. Hazavumwa igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Hazavumwa imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe, no kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe. Uzavumwa mu majya no mu maza. Uwiteka azakoherereza umuvumo no guhagarika umutima no kubwirwa ibyago bizaza mu byo ugerageza gukora byose, kugeza aho uzarimbukira, ukamarwa vuba, aguhora ibyaha bikomeye uzaba ukoze byo kumwimura. Uwiteka azaguteza mu gihe itakuvaho, ageze aho azagutsembera, ugashira mu gihugu ujyanwamo no guhindura. Uwiteka azaguteza urusogobero n'ubuganga n'ububyimba,
bwaka umuriro n'icyokere cyinshi n'amapfa no kuma n'uruhumbu bizakomeka bigeze aho uzarimbukira. Ijuru ryo hejuru y'umutwe wawe rizahinduka umuringa n'ubutaka uhagazemo buzahinduka icyuma. Mu cyimbo cy'imvura Uwiteka azasuka mu gihugu cyawe umukungugu n'umusenyi muto nk'ifu y'ingezi, bizava mu ijuru bikugweho bigeze aho uzarimbukira. Uwiteka azatuma uneshwa n'ababisha bawe bagushyira imbere, uzaca mu nzira imwe ubasanganiye ubahunge uciye mu nzira ndwi. Uzateraganwa mu bihugu by'abami bo mu isi bose. Uzaba inyama z'ibisiga byose n'inyamaswa zose, ntihazagira ubyirukana. Uwiteka azaguteza ibishyute nk'iby'abanyegiputa no kuzana amagara n'ubuheri n'ibikoko we kubivurwa. Uwiteka azaguteza ibisazi n'ubuhumyi n'ubuhungete. Uzakabakaba ku manywa y'ihangu nk'uko impumyi ikabakabira mu mwijima. Ni ukugeza ku wa kangahe? Wa 30. 28. Uwiteka azaguteza ibisazi n'ubuhumyi n'ubuhungete. Uzakabakaba ku manywa y'ihangu nk'uko impumyi ikabakabira mu mwijima. Ntuzagira ukuboko kwiza mu byo ukora. Uzajya ugirirwa inabi nsa, kandi unyagwe iteka, he kugira ugutabara. 30. Uzasaba umugeni, harongora undi. Uzubaka inzu, we kuyitahamo. Uzatera uruzabibu, we kurya imbuto zarwo. Murakoze cyane. Ngiyo rero imivumo Uwiteka yasezeraniye abana ba Isirayeli mu gihe bazaba batumviye amategeko yari yarabategetse. Noneho dusoza na base, twebwe iyi mivumo itugeraho mu buhe buryo? Cyangwa se twebwe iyo twishe amategeko y'Imana, twe nta ngaruka z'ako kanya zitugeraho nk'uko bari Abisirayeli bo bagerwagaho n'ingaruka zize zihuta zo guterwa, ibyo byose bikabageraho kandi nk'uko koko Uwiteka yabivuze bigasohora bikababaho. Hanyuma nkongera nkabaza abantu se natwe hari ibyo tujya duhura nabyo kugira ngo Uwiteka dukebure tugahura n'ibigeragezo cyangwa se n'iyo mivumo, kuko ibyo byose byabageragaho kugira ngo bakubita akanyafu bongere bagaruke. Iyo bagarukiraga Uwiteka yahitaga yongera akabakira byose ikabibakuriraho. None twebwe se twaba twarigeze tugerwaho wenda n'akanyafu Uwiteka atunyujijeho bitewe n'ingaruka zo guhitamo kwacu nabi, hanyuma tukongera tukagaruka. Ku musozo muraza kuza kudufasha. Murakoze. Reka dukomeze n'ingingo yo kuwa 4 itubwira umuzi n'ishami mu gishyitsi kimwe. Iyi ngingo iboneka mu gitabo cya Yesaya igice cya 11. N'ubundi turukomeza tubona ubuhanuzi Yesaya yagiye ahanura. Tubona uburyo uriya mwami yari yanze gusaba ikimenyetso, ariko Yesaya ababwira yuko Uwiteka azizanira ikimenyetso. Ikimenyetso rero yatanze nicyo dukomeza kubona. Iyo turebye muri Yesaya igice cya 11 guhera ku murongo wa mbere haravuga ngo mu gishyitsi cya Yesayi hazakomoka agashami, mu mizi ye hazumbura ishami ryera imbuto. Umwuka w'Uwiteka azaba kuri we, umwuka w'ubwenge n'ubuhanga, umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga, umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Azanezezwa no kubaha Uwiteka, ntaca imanza z'ibyo yeretswe gusa, kandi ntazumva urwumwe, ahubwo azacira abakene imanza zitabera, n'abagwaneza bo mu isi azabategekesha ukuri, kandi isi azayikubitisha inkoni yo mu kanwa ke, n'abanyabyaha azabacisha umwuka unyura mu minwa ye. Gukiranuka kuzaba umushumi akenyeza, kandi umurava uzaba umushumi wo mu rukenyerero rwe. Uyu nguyu niwe bari kutubwira wakomeje guhanurwa na Yesaya. Rero nk'uko ingingo ivuga umuzi n'ishami mu gishyitsi kimwe, batubwira yuko igishyitsi, ubundi igishyitsi kiboneka ari uko hari igiti cyatemwe hagasigara igishyitsi. Rero igishyitsi kivuga ingoma ya Dawidi
yari kuzakurwaho kuko cyari igiti kivuga ingoma yari iriho, ariko ubwo yari kuzakurwaho hari gusigara igishyitsi. Nicyo rero gisobanura ingoma ya Dawidi yari kuzakurwaho, ariko muri icyo gishyitsi nubwo ari igiti cyatemwe, hari kuzavumbukamo irindi shami rigakura, kandi iryo shami rikazakura ndetse rikaba ryiza kurusha igiti cyari kiriho mbere. Nibyo rero basobanuye igishyitsi cyatewe nako ishami ryazamutse mu gishyitsi, niho basobanuraga rero umwami uzakomoka kuri Dawidi. Uwo mwami nta wundi bakomeje kuvuga ni Yesu Kristo, kuko ari we batubwiye uzaba umwami w'isi yose, akavukira kubaha Uwiteka, agaca imanza zitabera, agacira abakene imanza zitabera, agahana ariko akabatanga amahoro, nk'uko tumaze kubibona mu ngingo irangiye y'ibihano. Ariko nyuma uwo mwami atanga amahoro ku bamwisunga, ku bamushaka. Ni umwami w'amahoro, nubwo agahana abanyabyaha, ariko ni umwami w'amahoro. Rero nk'uko mu Byahishuwe 22 umurongo wa 16 nawe arabyivugira neza. Yesu avuga yuko ubwe ari igishyitsi cya Dawidi. Rero nawe arabihamya yuko ari igishyitsi cya Dawidi, kandi tuzi ko mu mateka Yesu yavutse ku ruhererekane rwo mu muryango wa Dawidi. Rero uwo mwami w'amahoro niwe natwe dukwiriye kwisunga, kuko iyo ukomeje gusoma muri iki gitabo cya Yesaya ku gice cya 11 uhereye ku murongo wa 6 ugakomeza, batubwira yuko mu isi nshya ubwo ibibazo bizaba birangiye, isega izabana n'umwana w'intama, ingwe izabana n'umwana w'ihene, inyana ikabana n'umugunzu w'intare, ndetse ngo umwana mutoya niwe uzabyahura. Icyo gihe rero bigaragaza yuko igihe cy'ibibazo, igihe cy'amakuba kizaba cyarangiye, igihe cy'uburyane, aho murabizi ubundi inyamaswa nini ishaka kurya inyamaswa ntoya. Muri icyo gihe rero nta gihe cy'uburyane kizaba gihari, kizaba ari igihe cy'amahoro gusa. Ndetse bavuga yuko umwana mutoya niwe uzabyaho. Ugenekereje ugafata umwana muto ukamubwira ngo najye kuragira intare, mu buryo busanzwe ni ibintu bitumvikana, ariko bashakaga kwerekana uburyo kizaba ari igihe cy'amahoro, kizaba ari igihe cy'umutekano, kizaba ari igihe nta bibazo bihari, ibintu byose bibanye neza, ari amahoro. Rero uwo mwami waje akaruta Dawidi cyane, kuko ubwami bwa Dawidi bwabaye ubwami bukomeye cyane, kuko Dawidi yamamaye ataraba n'umwami igihe arwana na Goliyati akamutsinda. Ariko batubwira yuko uwo mwami waje nyuma ya Dawidi we yaje ari umwami ukomeye cyane, aruta Dawidi kure cyane. Rero Imana idufashe kugira ngo tubashe kumwisunga. Ku ngingo ikurikiyeho itubwira ngo warampumurije, ni ingingo iboneka mu gitabo cya Yesaya igice cya 12. Ni igice gito cyane gifite imirongo 6, kampasome nihuta. Afite umutwe uvuga ngo Uwiteka ashimirwa imbabazi agirira abantu be. Uwo munsi uzavuga uti Uwiteka ndagushimira yuko nubwo wandakariraga, uburakari bwawe bushize ukampumuriza. Dore Imana niyo gakiza kanjye, nzajya niringira ne gutinya, kuko Uwiteka Yehova ari we mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka agakiza kanjye. Nicyo gituma muzavomana ibyishimo mu mariba y'agakiza. Kandi uwo munsi muzavuga muti nimushime Uwiteka, mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo ye mu mahanga, muvuge yuko izina rye rishyizwe hejuru. Muririmbire Uwiteka kuko yakoze ibihebuje byose. Ibyo ni ibyamamare mu isi yose. Wa muturage w'i Siyoni we, shyira hejuru uvuge cyane, kuko Uwiteka wa Isirayeli uri hagati yawe akomeye. Rero Yesu n'ubundi niwe uduhumuriza, nk'uko turi ku ngingo ivuga ngo warampumurije. Iki ni igice gihumuriza, nubwo tumaze kubona ibyago byinshi bishobora kutugeraho, ariko nitwisunga Uwiteka azaba umwami wacu kandi azaduhumuriza. Hano mu migisho rero bongeye gusobanura Yesu, basobanura yuko ari Uwiteka, bikaba bisobanuye yuko ari agakiza. Kandi bakomeje kutubwira yuko Uwiteka ntatanga agakiza gusa, ahubwo ubwe we ni agakiza.
kumugira rero ni ukuba dufite byose. Ntabwo yikoreye ibyaha byacu ku musaraba gusa, ahubwo ubwe yabaye icyaha ku bwacu. Ntabwo yatanze amahoro gusa, ahubwo ubwe ni amahoro yacu. Rero uwo mahoro yacu, uwo gakiza kacu, niwe dukwiriye kwisunga, kuko niwe uzatubashisha gutsinda ibyago byose, agatubasha gutsinda icyaha, tukabasha kukireka, tukabasha kumwisunga. Mbere y'uko dusoza rero, hari amagambo meza cyane yaje ku ngingo ivuga ibindi byo kwiga no kuzirikanwa. Ngiye gusoma igika cya mbere kugira ngo dusoze, ubundi tuze kubaha umwanya. Baratubwira ngo umutima w'umubyeyi uhora uhangayikiye umwana we, yitegereza mu maso h'umwana we muto, maze agahindishwa umushyitsi no gutekereza ingorane z'ubuzima. Ashaka gukingira uwo akunda ngo adahura n'imbaraga ya Satani, ngo amurinde ibishuko n'intambara. Nyamara Imana yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo ahangane n'intambara ndetse no kwigerezaho biteye ubwoba, kugira ngo abana bacu biringizwe inzira y'ubugingo. Urwo ni urukundo. Umubyeyi, nta mubyeyi udakunda umwana we, aba ashaka kumurinda ikibi cyose, ariko Imana yemeye kwitanga, itanga umwana wayo kugira ngo tubashe kubungabungwa, tubashe kuba mu mutekano. Urwo rukundo rero Imana yadukunze, natwe rubasha kuba urwacu nitwemera kumwisunga. Umwami w'amahoro rero turi kumwe nawe, reka buri wese abashe kumwakira kugira ngo abe umwami w'amahoro wa buri wese. Nibyo tubifuriza, natwe tubyifuriza mu izina rya Yesu. Amen. Rero twagira ngo noneho dusangire ijambo, naho tutagezemo twunganire, munadusubize bimwe mu bibazo twagize, noneho n'ufite nawe ikibazo turafatanya gushaka igisubizo. Murakoze. Muraho mwese, ni njyewe witwa Leya baba barimo bavuga, nuko nanze gufungura kamera yanjye. Uyu munsi twiyemeje gufatanya namwe hamwe n'iyi gurupe yitwa Hope Singers. Njyewe ariko mba South Africa, noneho abasista banjye baba Mozambique. Abasista banjye babiri barabaririmbira indirimbo ibanza, njyewe na murumuna wanjye turaririmba iya kabiri. Amen. Njyewe nitwa Leya, uyu yitwa Vestina, ni murumuna wanjye. Uyu yitwa Elina, ni mukuru wanjye. Uyu yitwa Saidati, ni umwana we. Alors, celui-là, c'est celui qui s'appelle Léon, avec ses sœurs. Elle est bien en Afrique du Sud. C'est vraiment ses sœurs qui vivent au Mozambique. Alors, c'est eux qui vont nous chanter tous ces chants qui vont être interprétés par cette très belle famille. Sabato musingiza udusarimana kiruhuko nkunda cyane kinyibagiza amakuba y'isi nkumva nshaka kwibera ikananira sezeraniwe na Yesu. Ndashaka kugerayo nubwo inzira irusha, ntangiye kumva amajwi yabo amamagara, ndiko ndasatira kugera i Kanani, aho nzarukana na Yesu iteka ryose. Ndashaka kugerayo nubwo inzira irusha, ntangiye kumva amajwi yaho amamagara,
ndasatira kugera i Kanani, aho nzaruvugana na Yesu iteka ryose. Mu kayaga gahuha akazuba karenga, bagendera ababyeyi bacu muri Edeni, byoba bihimbaye umunsi w'isabato, aza muri bo bagasangira ibyishimo. Ndashaka kugerayo nubwo inzira irushya, ntangiye kumva amajwi yaho ampamagara, ndiko ndasatira kugera i Kanani, aho nzaruvugana na Yesu iteka ryose. Ndashaka kugerayo nubwo inzira irushya, ntangiye kumva amajwi yaho ampamagara, ndiko ndasatira kugera i Kanani, aho nzaruvugana na Yesu iteka ryose. Aho nzaruvugana na Yesu iteka ryose. Aho nzaruvugana na Yesu iteka ryose. Amen. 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 Bestendinde, bestendiki, cyatumye Imana yisiga ubusa, n'amaraso azira icyaha, akameneka ku bwanjye. Dushimire nyir'ubugingo, mbona tutakoze gombeho, umutima wanjye uranyuzwe, reka nkuririmbe n'ibyo nshoboye. Dushimire nyir'ubugingo, mbona tutakoze gombeho, umutima wanjye uranyuzwe, reka nkuririmbe n'ibyo nshoboye. Amaraso yawe niyo yansubije agaciro kanjye, ayo niyo yaninyuye gushari iburyo bwa data. Dushimire nyir'ubugingo, mbona tutakoze gombeho, umutima wanjye uranyuzwe, reka nkuririmbe n'ibyo nshoboye. Dushimire nyir'ubugingo, mbona tutakoze gombeho, umutima wanjye uranyuzwe, reka nkuririmbe n'ibyo nshoboye. Umutima wanjye uranyuzwe, reka nkuririmbe
nibyo nshoboye umutima wanjye uranyuzwe reka nkuririmbe nibyo nshoboye gushimire nyir'ubugingo ko ntacyo utakoze ngo mbeho umutima wanjye uranyuzwe reka nkuririmbe nibyo nshoboye. Amen. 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 Tugiye gukomeza turirimba indirimbo y'111 mu gifaransa. Nkaba nibwira ko ariyo umubwiriza yahisemo itangura iyi porogaramu ya saa 5. Alors, on va chanter le cantique numéro 110. C'est le chant du thème de notre prédication aujourd'hui. Il va bientôt venir, gloire, gloire à Jésus. Dans le ciel, il veut réunir ses bien-aimés élus. Levons en haut les yeux, tressaillons nos bonheurs. Il vient sublime et glorieux, le grand libérateur. Il va bientôt venir, gloire, gloire à Jésus. Toutes nos douleurs vont finir, le mal ne sera plus. La mort disparaîtra à la voix du Sauveur. Pour toujours il reviendra, le grand libérateur. Il va bientôt venir, gloire, gloire à Jésus. Sur la nuit il va resplendir, frères, ne craignons plus. Levons, levons les cieux, voici notre Sauveur. C'est pour nous qui revient des cieux, le grand libérateur. Mashaka kumaya amugihugu cyiza atazarwa amarira n'imibabaro hano mu isi ndababara mumbuye ikindi gihugu cy'ibyiringiro nzariba maze kwambuka iyi nyanja nzayisirwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze umukiza ingoma agiye kwimika izahanguka nzariba maze kwambuka iyi nyanja nzayisirwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze umukiza ingoma agiye kwimika izahanguka ubutaka bw'inaha umeze nk'ubunaniwe umwero wabwo nawo ni muke n'uduhagije imfubyi ziriyongera guhinduka kw'ikirere mumbuye ikindi gihugu cy'ibyiringiro nzaririmba maze kwambuka iyi nyanja nzanezerwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze
inyanja zanezerwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze umukiza ingoma agiye kwimika izahanguka hasigaye igihe gito uwese yategereje azambika ingoma y'amahoro nashavunamba n'umujyani y'amuru mujyana ibyo kirekira ingoma agiye kwimika izahanguka zaririmba maze kwambuka inyanja zanezerwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze umukiza ingoma agiye kwimika izahanguka zaririmba maze kwambuka inyanja zanezerwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze umukiza ingoma agiye kwimika izahanguka zaririmba maze kwambuka inyanja zanezerwa maze kwambuka iyi si abagenzi mwihangane mutegereze umukiza ingoma agiye kwimika izahanguka. Amen. Biranshimishije cyane kubana namwe muri iyi sabato. Je suis très heureux de partager avec vous les bénédictions pour dédier à ce sabbat. Je suis toujours heureux d'être avec vous. C'est comme à la maison. Biranshimisha iteka kubana namwe ni nkaho mba ndi imuhira. Le titre du message d'aujourd'hui que j'ai choisi de partager avec vous, c'est une question que chaque chrétien normalement se pose régulièrement. Parce qu'on se demande toujours quel va être l'aboutissement de notre cheminement spirituel. Umutwe w'icyigisho turi busangire uyu munsi ni mbese nakora iki kugira ngo mbone ubugingo buhoraho. Iki ni ikibazo rero gikomeye buri mukristo wese ahora yibaza kubera ko niyo maherezo y'ubuzima bwacu bwa gikristo. Isomo rero nk'uko mwabibonye riri muri Yohana igice cya 14:6 badusomeye turaza kurigarukaho. La réponse serait inscrite en Jean 14, verset 6. On va revenir là-dessus. Les défis de la vie actuelle nous poussent à aspirer plus que par le passé à une autre vie, mais à une autre vie meilleure que celle que nous connaissons, à savoir la vie éternelle avec Jésus-Christ. Ibibazo n'ibigeragezo duhura nabyo muri iyi minsi cyane cyane bituma turushaho kwifuza kuba twabona ubundi buzima buruta ubwo dufite, aribwo ubuzima buhoraho tuzabana na Kristo. Iki ni cyo cyifuzo rero buri mukristo wese agira, kandi nacyo niyo mugambi kandi nacyo cyifuzo kiruta ibindi byose cy'umukristo uwo ari we wese. Ce sujet constitue d'ailleurs le but ultime et l'aspiration par excellence de tout chrétien. Souvent, quand on a des questions, on essaie de chercher sur Google ou bien on cherche dans les différents écrits. Par contre, nous savons que peu importe le domaine, on trouve toujours que la base se trouve dans la Bible. Kenshi na kenshi iyo dushaka kumenya ibintu tujya kuri internet cyangwa tukagerageza gushakisha mu zindi nyandiko z'abanyabwenge bahanitse, twibwira ko ariho dushobora kubona ibisubizo, ariko urebye mu bice by'ubumenyi byinshi usanga urufatiro akenshi rugenda ruva muri Bibiliya. La Bible se positionne comme référence principale pour nous aider à répondre à la question existentielle la plus importante: comment hériter la vie éternelle?
reka rero turebe muri bibiliya icyo yatugezaho kuri icyo kibazo. Chacun se fait une petite idée sur la condition essentielle pour hériter la vie éternelle. Buri muntu wese agerageza kwibwira icyo bishobora kumusaba kugira ngo abone ubugingo buhoraho. Alors, cette question m'est revenue souvent à l'esprit, étant donné que j'ai eu l'expérience de rencontrer deux personnes qui ne sont pas des adventistes, mais qui sont des chrétiens croyants, qui, au fur de nos conversations, m'ont révélé qu'à un moment donné, ils ont voulu découvrir l'église adventiste, mais qu'ils ont tourné le dos parce qu'ils n'ont pas été intéressés par ce qu'on leur a présenté. Iki kibazo rero nagitewe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari abantu babiri nahuye nabo mu biganiro byacu, nza kumenya ko bigeze gushaka kumenya abadventiste abari bo, hanyuma ibyo bababwiye bituma babatera umugongo. Umwe yarambwiye ngo mubwiye ko ari umudventiste yaratangaye cyane, ati yatabo ngenda batinya cyane, ati barambwiye ikintu cya mbere bambwiye mbabajije imyizerere yabo, barambwiye ngo ngiye ntabwo nzajya mu ijuru kubera ko nywa itabi kandi nkanywa n'ikawa. Undi yarambwiwe ngo kubera ko yari muri eglise ya Pentecôtiste ngo ajya gusenga ku cyumweru, ubwo rero nawe ntabwo azajya mu ijuru. Donc ces deux personnes m'ont révélé, l'une m'a indiqué que quand il a essayé de demander à un adventiste en quoi consistait leur croyance, la réponse qu'il a reçue était que lui, étant donné qu'il consomme du café et du tabac, il n'ira pas au ciel. La deuxième personne, elle faisait partie d'une église pentecôtiste et on lui a dit que, étant donné qu'ils n'obéissent pas à la loi de Dieu d'aller à l'église le sabbat, ils n'hériteront pas le royaume des cieux. Cette idée est malheureusement souvent fondée sur nos croyances erronées. Certains nous disqualifient parce qu'on n'est pas végétarien, d'autres parce qu'on est né en dehors du mariage, ou bien sur la base de notre profession de foi. Nk'uko maze kubivuga rero, akenshi kubera imyizerere yacu rimwe na rimwe idashingiye ku kuri, usanga hari abo tubwira ngo bera ntabwo bazajya mu ijuru kubera ko barya inyama, abandi kubera ko batavutse muri mariage yemewe, cyangwa kubera imyizerere yabo. Reka turebe icyo Bibiliya itubwira ku bantu batatu bagiye kureba Yesu kugira ngo bamubaze icyo kibazo. Voyons ce que dit la Bible concernant trois personnes qui sont allées voir Jésus, qui ont pris l'initiative d'aller voir Jésus, concernant la même question. J'ai choisi de partager avec vous l'histoire de trois personnes. La première, c'est le jeune homme riche. Uwa mbere ni umusore wari umukungu. Uwa kabiri ni Nicodemu. La deuxième personne, c'est Nicodème. La troisième personne, c'est Zachée. Uwa gatatu rero turi burebe ni Zakayo. La chose intéressante, c'est de voir qu'est-ce que ces trois personnes avaient en commun et quels étaient les besoins de ces trois personnes, quelle a été la recommandation de Jésus, puis quelle a été leur réponse. Abo bantu batatu rero turareba ibyo bahurijeho, ibibatandukanijeho, ibibazo babajije Yesu, ibisubizo Yesu, inama Yesu yabagiriye, nuko babyifashemo. Si on commençait par ce qui était en commun, c'était commun à ces trois personnes, on peut voir que ces trois personnes étaient déterminées à voir Jésus. Turebye rero muri bari abantu batatu, ari uriya musore wari ukize, tukareba Nikodemu, tukareba na Zakayo, bari abantu bose bari bagamije, bari biyemeje kubona Yesu. On peut voir que le jeune homme riche, dans l'histoire en Marc chapitre 10, on nous dit que le jeune homme riche arrive en courant et se met à genoux. Dusomye mu gitekerezo cy'uriya musore wari umukungu,
yabonye Yesu maze aza yiruka amwikubita imbere apfukamye. Nicodème est venu trouver Jésus quand il faisait nuit. Nikodemu byaramuhagurukije ninjoro mu gihe aragenda ajya kureba Yesu. Zachée est de petite taille et comme il y a beaucoup de monde, il court devant et il monte sur un arbre. Ikitwereka rero ko Zakayo nawe yari yiyemeje kujya kureba Yesu nuko kubera ko yari mugufi kandi hari igitero cy'abantu benshi babakikije Yesu, yari rukansa aragenda yurira igiti. On peut voir que toutes ces attitudes ou ces comportements qui ont été manifestés démontrent bien combien ces gens-là étaient déterminés à voir Jésus. Imyifatire rero y'abantu batatu kubera ukuntu idasanzwe bitwereka ukuntu abantu batatu bose bari bagamije koko kujya kureba Yesu. Ikibazo ni mbese twebwe tugamije cyangwa twiyemeje koko kugira umubonano wihariye na Yesu. La question que nous devrions nous poser, est-ce qu'à notre tour, sommes-nous déterminés à avoir une rencontre avec Jésus? Ikindi cya kabiri dushobora kubona cyari gihuje kuri abantu bombi nuko bose baje kugeza kuri Yesu ubukene bwabo, kandi ubwo bukene bwabo bwari butandukanye. Donc les trois personnes ont exprimé leurs besoins et ces besoins étaient personnalisés. Chacun l'a exprimé différemment. Les trois personnes avaient tous besoin d'être sauvées, mais elles ont posé des questions différentes à Jésus. Abo bantu batatu bose bari bakeneye gukizwa, ariko uko ari batatu babajije ibibazo bitandukanye. Si on commence par le jeune homme riche, il a demandé, lui, il a été le plus direct, il a demandé à Jésus, qu'est-ce que je dois faire pour recevoir la vie avec Dieu pour toujours? Dans d'autres versions, on dit, qu'est-ce que je dois faire pour être sauvé? Uyu musore w'umukungu rero we yabaye niwe wahuranyije abaza ikibazo Yesu ati, mbese nakora iki kugira ngo nkizwe? Nicodème, qui était le maître de la loi, lui, il a posé la question qu'il a posée à Jésus, c'était, Maître, nous le savons, Dieu t'a envoyé nous enseigner. Personne ne peut faire les signes étonnants que tu fais si Dieu n'est pas avec lui. Nicodème we aho kwita abaza icyo kibazo, uretse ko wenda inconsciemment ntabwo yarabizi, yaje kubaza Yesu ati, mwigisha, biragaragara ko woherejwe n'Imana kutwigisha kubera ko nta muntu ukora ibintu nk'ibyo ukora Imana itari kumwe nawe. En Luc chapitre 19, on nous dit que on ne nous parle pas de questions qui a été posée par Zachée. Il reste juste perché sur un arbre comme un gamin, excité de voir Jésus. Muri Luka igice cya 19 aho batubwira igitekerezo cya Zakayo rero nta kibazo na kimwe bavugamo Zakayo yigeza abaza Yesu. Yarirutse ajya mu rugendo yurira igiti ategereza ko Yesu yanyura aho ngaho n'amatsiko menshi nk'umwana utegereje kubona umuntu ukomeye. Jésus nous reçoit, peu importe nos mobiles, peu importe notre état. Uko twaba tumeze rero, yaba imigambi yacu iyo ari yose, Yesu yiteguye kutwakira ngo agirane umubonano natwe. Le jeune homme riche voit Jésus bénir les enfants, les présenter comme modèle pour le royaume du ciel, et cela piqua son orgueil car il se croyait mieux que les enfants et allait chercher la confirmation auprès de Jésus pour son rang parce qu'il pensait que c'est lui qui devait être le modèle. Uyu musore w'umukungu rero yabonye Yesu ari guhira abana kandi aberekana kuba urugero rw'abantu bazaragwa ubwami bw'Imana. Ubwikunde rero cyangwa kwishyira hejuru k'uyu musore wumvaga yarakoze ibintu byose, yagomba kuba ku rugero rusumbu rw'abana, agenda yirukanka kureba Yesu ngo arebe ko ariwe Yesu yamutangaho urugero.
Nicodème est attiré par Jésus à cause de ses enseignements et ses miracles. Il sent le besoin d'apprendre plus sur lui, mais il est complexé. Un membre du Sanhédrin, docteur de la loi, essayait d'apprendre d'un fils du charpentier qui n'avait pas d'instruction. C'était quelque chose d'inconcevable. Nicodème we yakuruwe na Yesu kubera inyigisho ze n'ibitangaza yakoraga. Yumvise akeneye kumenya byisumbyeho uwo muntu utari warize, wari umwana w'umubaji. Kuba rero we yari umuntu ugize ya nama ya Sanhedrin, kandi akaba ari n'umudogiteri mu by'amategeko, yumvise bimushyize hasi gatoya, niyo mpamvu yagiye kureba Yesu nijoro. Zaché était haï, méprisé, rejeté. Il sentait un besoin profond d'un changement dans sa vie. Zakayo yari yanzwe cyane kubera ko yari umukoresha w'ikoro, ajya gushaka imisoro mu bana b'Isirayeli. Bamwitaga ko ari icyitso cy'Abaroma kandi ko ari n'umujura, ngo yabibaga amafaranga. Kubera uko situwasiyo yari arimo rero, yayumvaga akeneye ko ubuzima bwe bwahinduka, nawe akamera nk'abandi bantu, akaba yajya aho abandi bari. Les conditions du salut sont sur mesure. Ibyo Imana idusaba rero kugira ngo dukizwe biratandukanye ukurikije uko tumeze. Pour le jeune homme riche, il devait vendre tout ce qu'il avait, distribuer le tout aux pauvres et venir suivre Jésus. Nous pouvons en déduire que sa richesse était devenue l'obstacle le plus important dans sa vie spirituelle. Uyu musore w'umukungu rero yagomba kugurisha ubutunzi bwe bwose akabuha abakene, maze akabona gukurikira Yesu. Dushobora kwikuramo rero yuko dushobora kwibwira yuko kuri uyu musore w'umukungu ubukire bwe bwari bwarabaye inzitizi ikomeye cyane mu buzima bwe bwa gikristo. Pour Nicodème, il fallait naître de nouveau. Nous pouvons en déduire que malgré son rang au Sanhédrin, son statut de docteur de la loi, sa vie n'était pas à l'image de tout ce qu'il prêchait. Naho Nikodemu we rero Yesu yaramubwiye ko akeneye kubyarwa ubwa kabiri. Dushobora kugenekereza rero ko nubwo yari mu bagize iriya nama nkuru ya Sanhedrin, ni no kuba yari dogiteri w'amategeko, ubuzima bwe butari buhuje n'ibyo yigishaga. Pour Zaché, pas de demande spécifique. Plutôt, Jésus s'invite chez lui. Apparemment, Zaché est un pécheur repentant, ouvert à tout sacrifier pour hériter la vie éternelle. Zakayo rero abantu bose bakekaga ko ari we munyabyaha ruharwa, akaba nta n'ikibazo yabajije Yesu. Yesu nawe ntacyo yamusabye gukora, ahubwo Yesu yaramubwiye ngo namanuke ku giti aze bajyane iwe. Biragaragara rero ko Zakayo yari umunyabyaha wihana, washakaga gukora ibishobotse byose kugira ngo abone ubugingo buhoraho. Notre réponse n'est pas uniforme, ne doit pas être uniforme. Ibyo mu byo Yesu adusabye rero uko tubyitwaramo biratandukanye. Le jeune homme riche écoute Jésus, pense à tout ce dont il doit se départir, et celui qui était venu vers Christ, plein d'enthousiasme, en courant, est reparti affligé, tête baissée, car il était très riche. Abantu bose rero bakekaga ko uyu musore w'umukungu ari umwe mu ntangarugero rwose z'abantu bagombaga kujya imbere mu bagomba kuragwa ubwami bw'ijuru. Yesu rero yavuganye nawe, umusore aramwumva, atekereza ibintu byose yagombaga kwikuraho,
maze wa muntu waje yirukanka yasanga Yesu agenda ababaye rwose yubitse umutwe kubera ko yari afite ubutunzi bwinshi cyane atumva ukuntu ashobora kubwikiza. Nicodème écoute attentivement et pose plusieurs questions à Jésus. Il est parti pensif, pas de réponse, mais a connu un changement progressif. On peut voir dans la Bible en Jean chapitre 5, versets 50 à 52, que lorsque les pharisiens ont amené Jésus devant le Sanhédrin, que Nicodème est intervenu en faveur de Jésus pour dire qu'on doit le juger, il faut qu'il se défende selon la loi des Romains. On voit également que lorsqu'on a crucifié Jésus, il s'est joint à Joseph d'Arimathée pour descendre le corps de Jésus de la croix, le préparer et l'enterrer, selon Jean 19, versets 38 à 42. Dans le livre Jésus-Christ, à la page 159, on nous dit que Nicodème a contribué grandement au financement de l'Église primitive, mais aussi qu'il a été parmi les persécutés, les gens qui ont été persécutés pour la cause de Christ. Nicodème rero yumvise ibyo Yesu yamubwiye, abaza ibibazo byinshi uko umuntu ashobora kubyara ubwa kabiri, agenda nta gisubizo ahaye Yesu ariko agenda abitekerezaho. Bibiliya itubwira ko yagiye ahinduka buhoro buhoro kugeza ubwo yatinyutse, wa muntu waje kureba Yesu nijoro yatinyutse kuhagarara aramuvugira mu gihe bari bamuzanye imbere y'inama y'abafarisayo, nk'uko tubibona muri Yohana igice cya 7:50-52, kandi yifatanyije, Bibiliya itubwira nanone ko yifatanyije na Yosefu wa Arimataya kumanura umurambo wa Yesu ku musaraba, kuwutegura no kuwushyira mu mva. Ibyo tubibona muri Yohana igice cya 19:38-42. Mu gitabo Uwifuzwa ibihe byose kuri paji 150 mu Gifaransa havuga yuko Nikodemu ari mu bantu batanze imari yabo kugira ngo Église primitive, itorero rya mbere ry'intumwa ribashe kujya mbere no gukora, kandi ari mu bantu batotejwe kubera Kristo. La transformation intérieure de Zachée avait commencé avant sa rencontre, avant que Jésus ne s'invite chez lui. Il en a profité pour démontrer jusqu'où était rendu son cheminement spirituel. Comme on le voit en Luc 19, verset 8, où il dit « Seigneur, je donne la moitié de mes biens aux pauvres, et si j'ai pris trop d'argent à quelqu'un, je le lui rends 4 fois. » Zakayo rero igitekerezo kitwereka ko agomba kuba guhinduka ko ari kwaratangiye mu buzima bwe mbere y'uko ahura na Yesu. Maze igihe Yesu yaje iwe, ntiyigeze anategereza ko Yesu amubwira ibyo agomba gukora, ahubwo yafashe iya mbere kugira ngo yerekane uko ugukura kwe mu mwuka aho byari bigeze. Ati, Mana, ntanze icya kabiri cy'umutungo wanjye ngo nyuhe abakene, kandi niba hari uwo nambuye ndamwishyura inshuro 4. Les apparences sont souvent trompeuses. Comme on l'a dit hier soir dans nos discussions pour débuter le sabbat, j'ai participé à un autre groupe que le vôtre. On parlait de l'apparence. Donc, souvent, ce que nous percevons comme étant flamboyant ou bien l'idéal, ce ne l'est pas nécessairement. Akenshi uko tugaragara ntabwo byerekana mu by'ukuri abo turi bo, kandi
kugaragara kwacu imyambarire yacu cyangwa uko dusa inyuma ntabwo byerekana neza uko tuba tumeze. La rencontre avec Jésus montre combien le jeune homme riche, qui semblait être un candidat plus qu'idéal pour le royaume des cieux, en était malheureusement celui qui était trop éloigné. Sa richesse avait pris la première place dans sa vie et il ne semblait pas en être conscient malgré ses connaissances et sa position au niveau de la hiérarchie religieuse. Umubonano rero w'uyu musore w'umukungu na Yesu byereka ukuntu wa musore wasaga naho ari we wagomba kuba mu mwanya wa mbere mu bagomba gukuragwa ubwami bw'Imana, ari we wari kure ugereranyije n'abandi. Umutungo we wari wafashe umwanya wa mbere mu buzima bwe, ariko ikibabaje ni uko asa naho atari yarabimenye, nubwo yari umudogiteri wo mu mategeko kandi yari n'umufarisayo. Rero umwanya yari afite nawe ntabwo yigeze amenya ikibazo nyacyo yari afite, nubwo yari afite umwanya uhanitse mu bafarisayo. Nicodème, qui représentait l'autorité morale d'Israël en tant que membre du Sanhédrin, ignorait le chemin qui mène à la vraie restauration. Gloire à Dieu, il s'est repris à temps et s'est laissé transformer par l'action du Saint-Esprit, mais à son rythme. Nicodème we wari mu bayobozi b'umwuka b'Isirayeli, ntabwo nawe nubwo yari azi byinshi kandi yari n'umuyobozi, asa naho atarazi inzira iganisha mu gukizwa. Imana ishimwe kubera ko yabashije kwifata ku gihe akareka umwuka wera akamuhindura. Ariko tubona yuko uguhinduka kwe ntabwo byabaye mu kanya gato nka Zakayo, ahubwo byagenze gahoro gahoro. Le proscrit, qui n'avait même pas le droit d'entrer dans une synagogue, fut le premier à manifester le fruit de la transformation par le Saint-Esprit. Jésus déclare en Luc 19, verset 9, « Aujourd'hui, le salut est entré dans cette maison, parce que cet homme est lui aussi un fils d'Abraham. » Wa muntu wari igicibwa utari ufite n'uburenganzira bwo kujya mu sinagogi, niwe wabaye uwa mbere mu kwerekana imbuto zo guhinduka guterwa n'umwuka wera. Niyo mpamvu Yesu yavuze rero nk'uko tubibona muri Luka igice cya 19:9 ngo uyu munsi agakiza kinjiye muri inzu kubera ko uyu nawe ari umwana wa Aburahamu. Mbese ibyigisho, quelles sont les conclusions ou les leçons que nous pouvons tirer de la comparaison de ces trois cas, de ces personnes qui voulaient être sauvées et qui sont allées voir Jésus? Mbese amasomo dushobora gukura mu bitekerezo by'aba bantu batatu bagiye kureba Yesu kugira ngo bakizwe, twakura amasomo yayo. La première leçon que nous pouvons en tirer, c'est que Jésus se tient toujours à la porte de notre cœur et il frappe, comme cela nous dit, comme il nous est dit en Apocalypse chapitre 3, verset 20, pardon. Si nous lui ouvrons la porte de notre cœur, il sera ravi de passer du temps avec nous. Yesu rero ari ku muryango w'umutima wacu arakomanga, ategereje ko tumufungurira. Nitumureka rero akinjira, bizamushimisha cyane kugumana natwe tukagirana ikiganiro. Qui que nous soyons, peu importe notre état de pécheur ou non mobile, Jésus est disposé à nous accueillir, s'entretenir avec vous, nous montrer les obstacles sur notre chemin vers le ciel et nous aider à les surmonter. En Matthieu chapitre 11, 28, il nous est dit, « Venez vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. » En Ésaïe, désolé, j'ai omis ça. En Ésaïe chapitre 1er, verset
18, il est dit, venez et plaidons. Même si vos péchés sont rouges comme la cramoisie, ils seront blancs comme la neige, et ainsi de suite. Uko twaba tumeze kose rero mu byaha byacu cyangwa ibituma dukora ibintu, Yesu yiteguye kutwakira akagira umubonano natwe, akatwereka inzitizi ziri ku nzira ituganisha ku bwami bw'Imana, kandi yiteguye no kudufasha kurenga izo nzitizi. Muri Matayo igice cya 11:28 araturarikira ati yemwe abarushye n'abaremerewe nimunsange. Muri Yesaya igice cya 1:18 aravuga ngo nimuze tujye inama, nubwo ibyaha byanyu byaba ari umutuku nzabihindura bibe umweru. Nous ne devons pas regarder aux expériences des autres, mais regarder à Jésus. Les besoins pour notre salut ne sont pas nécessairement les mêmes que ceux de notre frère ou ceux de notre sœur. On a vu que le conseil que Jésus a donné au jeune homme riche est différent au conseil qui a été donné à Nicodème, la même chose que celui qui a été donné à Zachée. Ntabwo rero tugomba kureba cyane cyane ku nama cyangwa ku byo Yesu inama agira ku bavandimwe bacu cyangwa ku nshuti zacu cyangwa ku bandi dufatanyije kwizera, kubera ko ubukene bwacu bwerekeranye n'iby'agakiza bushobora kuba butandukanye n'abo bandi. Twabonye neza mu gitekerezo cy'uriya musore w'umukungu, inama Yesu yamugiriye ntayihuriye n'iyo yagiriye Nikodemu, kandi nanone ntayihuriye n'iyo yagiriye Zakayo. Il ne faut jamais se fier à notre propre perception de notre état spirituel. Jésus est le seul chemin. Dieu est le seul juge. Et ses pensées sont différentes des nôtres. Ses façons de faire et de voir sont différentes des nôtres. Ntabwo tugomba kugarukira kubigaragarira amaso, kubigaragarira inyuma mu byerekeye umwuka. Yesu niwe wenyine, niwe nzira yonyine. Imana niyo mucamanza utabera, kubera kandi ibitekerezo bye ntabwo bihuriye n'ibyacu, n'imikorere ye ntabwo ihuriye n'iyacu, nk'uko tubibona muri Matayo, muri Yesaya igice cya 55:8, cyangwa muri Matayo igice cya 10:31. Pour illustrer cela, je vais vous partager avec vous une illustration que j'ai entendue d'un prédicateur américain protestant qui s'appelle Joel Osteen. Je pense que peut-être certains parmi vous l'ont entendu prêcher. Il a raconté une histoire d'un couple où la femme disait toujours à son mari que sa voisine ne faisait pas bien le lavage de ses habits. Un jour, elle a remarqué que cette fois-là, les habits sur la corde à linge semblaient plus propres. Quand elle en a parlé à son mari, celui-ci lui dit que la voisine a toujours bien lavé ses vêtements. Seulement la vitre de la cuisine à travers laquelle la femme regardait était sale, et ce matin-là, le mari l'avait nettoyée. Akitegerezo rero umubwiriza umwe wo muri Amerika witwa Joel Osteen yatanze, yuko tutagomba guhagarara ku bigaragara cyangwa ibyo tureba, ibyo twibwira. Ngo hari umugore wakoraga abwira umugabo amaze kureba mu idirishya mu gikoni cyabo, ati ndabona umuturanyi imyenda ye buri gihe atayimesa neza kuko buri gihe asa n'iyanduye.
umunsi umwe rero sinzi ukuntu yabyutse mu gitondo arebye hanze abona noneho imyenda isa n'ikeye aho yari yanitse ku mugozi, abwiye umugabo ati noneho ngwino urebe umuturanyi yameshe neza imyenda. Nuko umugabo aramubwira ati umuturanyi asanzwe amesa imyenda neza, atahubwo ikibazo idirishya ryacu ryo mu gikoni ryari ryanduye bigatuma utareba hanze neza, none mu gitondo narihanaguye. En tant que chrétien, notre souci premier ne devrait être que de chercher constamment l'Éternel. Mais seule notre réponse fera la différence à son appel. Nous abandonner totalement à lui, suivre ses instructions et le laisser piloter notre vie. Mu bukristo bwacu rero tugomba gushishikazwa gusa no guhora dushaka umukiza, gushaka Imana mu buzima bwacu. Nyamara ariko nubwo twayishaka, uko dusubiza ku guhamagara kwe nibyo byonyine bishobora gutuma tubona ubwami bw'ijuru cyangwa ntitubibone. Kumwiyegurira burundu, tugakurikira inyigisho ze kandi tukamureka akayobora ubugingo bwacu. En psaume, je vais terminer avec le verset que j'aime beaucoup. Peut-être vous m'avez entendu répéter ce verset souvent, qui se trouve en psaume chapitre 139, versets 23 et 24, qui nous invite toujours à inviter le Seigneur à sonder notre cœur, à voir l'état de nos pensées pour voir si nous sommes sur le droit chemin. Il est dit en psaume 139, versets 23 et 24, « Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. » Nashaka kurangiza rero n'iri somo ryanditswe muri Zaburi 139 murongo wa 23 na 24, rirarikira Imana kubera ko ariyo yonyine umuyobozi utayobya, ariyo yonyine ireba imitima yacu, kureba mu mitima yacu, kureba ibitekerezo byacu ko bimeze, maze niba bitari mu nzira nyayo itugarure mu nzira igana ubwami bwayo. Ma prière pour chaque personne ici présente cet après-midi, c'est que chaque jour, nous devons regarder à Jésus. Nous devons le rechercher pour qu'il puisse nous révéler tous les obstacles sur notre chemin pour que nous puissions hériter la vie éternelle, mais aussi que nous soyons attentifs à son appel et suivre ses instructions, car il est le seul qui nous connaît plus que nous-mêmes et qui connaît ce dont nous avons besoin pour fouler les parvis du ciel. Icyo mbifuriza rero, nifuriza buri muntu wese uri kuri umurongo muri iki gicamunsi, nuko mu gihe cyose tuzaba tugihumeka tugashaka umukiza, tukamusaba kutuyobora no kutwereka inzitizi zose zishobora kuzatubuza kuba mu baragwa b'ubwami bw'Imana, ariko nanone tugakurikiza inama ze kandi tukamureka kugira ngo ayobore ubuzima bwacu, kugira ngo tuzabashe kubana nawe mu ijuru akaramata, mu izina rya Yesu, amen. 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 dushimiye umuvandimwe Paul Musafiri ugiye kuturarikira kugira ngo tureke Imana bariyo tuyobora mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nous remercions à notre frère Paul qui nous invite à laisser notre Seigneur nous conduire tous les jours.
kandi azongera agaruke rwose kuko aradufashije kandi ahora adufasha. Nous l'invitons encore une fois pour qu'il revienne sur ce qu'il nous donne et ça nous édifie vraiment très considérablement. Kurangirisha iteraniro ryacu ry'uyu munsi twumva n'ubundi indirimbo irangiza turirimbirwa na ya gurupe Hope Singers. hari igihe kimwe uzumva Imana Yesu agarutse, abakijijwe twese tuzishimira kumuhobera, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera. None se nshuti yanjye uriteguye uwo mucunguzi, adufitiye byinshi yaduteguriye twaba mu isi, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera. None se nshuti yanjye uriteguye uwo mucunguzi, vuba bidatinze tuzishimira kumuhobera, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera, azabaje kudukura muri iyi si mbi twaruhiyemo. Twishime tunezerwe kuko tugiye kumuhobera. Amen. Amen. Amen.